Beyoncé kamanze baki uko abantu bari barakubuze ari aciye iminsi myinshi cyane turizera ko mumeze neza cyane mwese aho muherereye hirya no hino ni showbiz trend nkuko bisanzwe uyu munsi ni kuwa mbere ku itariki ya 29 ukwezi ni werurwe mwakora cyari wabonye tugeze ku wa mbere w'inshuro ya 13 n'uwa mbere wa 13 muri uyu mwaka ubu ni uwa mbere wa 13 muri uyu mwaka harya ubwo tuzageza kuri 50 na zinga ubwo haza ni ya mbere 50 ubwo tugeze ku kimwe cya 13 baramubara bafite anniversaire ubwo nko mu kwa 12 batangiye kubara ubwo munsi aracyaburije umwere Yesi zera ko mumeze neza cyane twongeye twagarutse nyine nkuko bisanzwe ni Ivana Jacobin nyuma y'iminsi Jacobin adahari ariko bizera ko byari ngo bunagarutse ngo yagarutse meze fresh kuwa mbere asuhuza abantu bose bari mu nshe zitandukanye bari kudukurikira kuri BTN TV ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ngo turi live kuri Facebook jya kuri Facebook wandikeho BTN TV Rwanda ubundi tubane muri showbiz trend kuri YouTube naho ni nyuma gatoya iyo kiganiro kirangiye uhita tugishyira kuri YouTube ikiganiro ibyo twavuze byose nayo ni BTN TV Rwanda kuri Twitter naho ni BTN TV Rwanda ndetse no kuri Instagram ni BTN TV 250 hose mushobora kudukurikira by'umwihariko ni Jacobin Grace kuri Instagram na Eva Eritier mushobora no kudukurikira kuri personal accounts zacu kugira ngo mujye mubona updates ikindi rero ku bantu bari kureba ushaka kudusangiza igitekerezo utari burindiye kuri YouTube channel ngo utange comment urabona iyo nimero iri hasi iherwa n'amazeru 3 ushobora kutwohereza igitekerezo cyawe cyangwa se ukatubwira uko bimeze icyumweru gitangiye gite cyashoje gite hanyuma tukaza kuganira dusobanura n'ubutumwa bwanyu mu minota iri bube ari ya nyuma mutubwira uko mwumvise ikiganiro cyangwa se niba hari iyindi trends ari ibindi biri gutrendinga cyangwa ari amakuru ushaka kubaza muri karitsiye ubundi ukatubwira kuri iyo nimero y'abakora WhatsApp ndetse n'ubutumwa busanzwe no kohereza ubutumwa bugufi kuri WhatsApp cyangwa se SMS kwihamagara byo ntabwo birimo tudatinze showbiz trends zacu reka tuhite tuzihera kuri iyi nkuru ni umustari ni umutipe wabigize ibanga cyane aragenda arabitegura ibintu biba fresh ubundi akajya dukubita amasurprise gusa ubona ubundi bamwita Nemeye Platini aka P P From Dream Boys ubungubu ari gukora solo cyangwa se ari gukora wenyine ku giti cye akorera kenshi akora muri Kina Music hit ni umusore utaracitse intege nyuma y'uko Dream Boys itandukanye yari umusore akoze ko iyo tarito ko mu mpera z'iki cyumweru Platini iyo tite yayivuyeho y'ubusore ahita aba umuntu w'umugabo agira atya asezerana kubana akaramata imbere y'Imana na Ingabire Olivia bakaba barahuye mu mwaka wa 2019 yagize ati ni njye wamushatse hari ubukwe nari namubonyemo yambariye abantu ahandi bantu mpita mpagarara umuntu nabonaga ari gushyira amafoto ku mbuga nkoranyambaga musaba ko yampuzanawe ahita akubita agapasi icyo gihe muri 2019 saba nyine yamubonye mu bukwe aramukunda barahuza barakundana barahuza nabo ubwabo kugera muri uno mwaka mu minsi yashize nibwo twababwiraga ko yagiye gufata irembo twebwe ati muceceke twaratubereke ndibuka bwa mbere twatangaje muri tuvuga ngo P agiye gukora ubukwe ariko ibintu byose biri mu ibanga abantu rero ntibajye biburira hari uhita uca mu gikari agahita akubwira ati ariko ubundi ibyo bintu wavuga ngo agiye gukora ubukwe n'umuntu utazwi ngo ibyo se bibaho ngo P ariko ni kwa gushaka inkuru mutubwira kandi twebwe icyo tubabwira ibyo dufitiye fact urumva ntihaciyemo igihe kinini twahise tubona Platini asezerana mu mategeko
nyuma yaho hakurikiraho imihango yo gusaba no gukwa mu mpera z'icyumweru ku munsi wo ku wa gatandatu abageza cya bambikana impeta imbere y'Imana ntabwo basezeraniye mu rusengero basezeraniye muri hoteli tutari buze kwamamaza iherereye ku Kagugu ubona ko ku mafoto Kapona dufashe twereke ku mafoto bwari ubukwe bwiza bumeze neza buteguye burimo akantu burimo ikofi nimitegurire ari byabanafika akantu ariko batazi gutegura amafaranga barakoresha cyo ariko tasaga neza wabonaga ko platine yateguye koko byari birori bimeze neza bwari ubukwe bwiza mbere yuko bakora basezerana imbere y'Imana nyuma yo gusaba no gukwa Platini bamubajije uwo yasigiye igifunguzo ndumva ni igihe cyamubajije bamuzi uwo yasigiye igifunguzo avuga urutonde rw'abantu yavuze TMC avuga King James avuga bo muri generation nyine yiwe murebe abantu bose yasigiye igifunguzo hanyuma ku munsi wo kuwa gatandatu urabona ko byasaga neza byari bimeze neza bari banamudekore agapiano ku ruhande yagombaga kumuririmbira yagombaga gucurangira umukunzi we nyine nkuko bisanzwe kuko ari umunyamuziki ntibyabura so Platini rero byari bimeze neza ni ubukwe bitashobotse ko bwitabirwa n'abantu benshi bitewe n'ibihe turimo namwe mwese muzi bwitabiriwe n'abantu bakeya Clema yifunze neza cyane umuntu w'umupare niyo wabaye pare basezerana imbere y'Imana Pastor abahesha umugisha ati muzabane akaramata byari byiza byari bibereye ijisho hanyuma rero nyuma yo kuba iyi mihango nyine ibaye yagize atya yandika ku rukuta rwe rwa Instagram ubwo ni gukiye bwabati ingabire rero tariki ya 27 Werurwe 2021 ni umunsi wacu Imana yaduhaye ngo duhore twibuka ko yo ubwayo ari urukundo Ati inshuti zanjye muhikaze urubavu rwanjye ingabire Olivia. Twamuhaye ikaze. Olivia twaguhaye ikaze. Yes, gaye kuko rero twizere ko buriya n'abasigiye igifunguzo bagiye kwibwiriza nabo minsi iri imbere bakatwereka ibirori nk'ibi ngibi. Byari byiza mu by'ukuri kandi Platini reka tumwifurize kuzabyara hungu na kobwa. Nyagasani azabubakire cyabonde iyaba umuntu ukuntu yabivugaga ati mana uzabubakire nkuko mbivuze ari inshuro imwe Platini yakabaye azabaho imyaka nazi kuko abantu benshi babivuze ni benshi buri gihe uko tuvuze inkuru z'Imana izamwubakire abakunzi bacagaga Imana izamwubakire biba ari ibyo rero bivuye ku mutima tubasabira imigisha bazarenze 70 nkuko yabiririmbye hanyuma mbere yuko tuva kuri Platini buriya Jacobi ese ntekereza wa muntu ese ntekereza wa muntu utangizwa na D buriya nuko bitashoboka nk'uwari kunyereka nk'ukuntu yari ameze ibi bintu biri kuba ariko ubona udufoto turi kwisukiranya kuri interineti wasanga atari yanatubonye kuko yavuye ku mbuga nkoranyambaga ariko None se ubu nimba wavuye ku mbuga nkoranyambaga nta ntiyasura n'ibitangazamakuru agomba kumuvingana nyine ibintu bikarangira uriya nawe wasanga ariho uri kumwandikira utumesaje who knows ya bibonye yambwiye ati uyu munsi ni utari reka bube hafi cyokoze ibyo utaramubaye hafi byaba ari ibibazo ntabwo byaza kumworohera reka twizeye ko rero baza gukomeza kumererwa neza byagiye gukurikiraho buki buriya nyuma ya buki nibwo dushobora kongera gutekereza kuba twabona uyu muhungu Platinum ibi ndaza kubiziraho buke ndacyamwita umuhungu kandi byarangiye uyu mugabo Platini turizera ko nyuma ya buki tuzamushaka akatuganiriza nk'uko bisanzwe hano kuri BTN TV reka dukomereze ku yindi nkuru ikurikira nta n'ukwezi kurashira ukwezi ni kwinshi nyuma y'iminsi ngayo rwose ku itariki 20 n'ibyumweru bibiri ku itariki 20 nibwo hatowe Miss Rwanda yes nibwo hatowe Miss Rwanda Ingabire Grace ibaze ko nta n'ibyumweru bibiri birarenga ariko tayari imbuga nkoranyambaga ze zose bahise bazihakinga
imbuga nkoranyambaga zimaze gufata iyindi sura cyangwa se iyindi shusho nyine tutaribaza ukuntu uburemere bwa mbere ntabwo twabyumvaga twumvaga umuntu wamaranye account ya wimaranye kingana iki kuva nayifungura imyaka iri imyaka myinshi myinshi ariko wumvaga se kuyihakinga se barayihakinga bakayikoresha kimvuga nani nta kintu byamarira umuntu byafashe indi ntera aho usanga umuntu niba babonye ugize abagukurikirana benshi umubare ari munini esha iyo ntibikiriya akawunti iyo udakoze uburyo bwo kuyiprotekinga akawunti bahita bayitwara nibyo byabaye rero kuri Miss Rwanda nubona Twitter ya Miss Rwanda Ingabire Grace umenye ko atariyo nubona Instagram ya Miss Rwanda Ingabire Grace umenye ko atariyo izo akawunti ze akimara kwambikwa ikamba mu cyumweru kimwe gishize tayari bahise babihakinga ubu ntabwo ari ku mbuga nkoranyambaga ibyemejwe na Miss Rwanda Organization yacishije itangazo kuri Twitter babwira abantu ko imbuga nkoranyambaga z'uyu mukobwa bazibye bo bavuze Twitter gusa ariko amakuru mfitiye gihamya niko na Instagram bayitwaye ndi Twitter na Instagram ubu na social media ariho nubona umuntu ukwandikiye cyangwa ugiye gufollowing umuntu hari ukuntu wumva nk'umuntu wenda inkuru yamuvuzweho ugahita umutereka njya gucekinga kuri social media ze ndebe umenye ko Ingabire Grace Miss Rwanda 2021 ntabwo ari kuri izo platform nibongera kubisubiramo akaba ya creating cyangwa se yashyiraho izindi mbuga nkoranyambaga nshyashya nibyo barimo afashijwe n'iyi organization ya Miss Rwanda iri kubarejinga Rwanda Inspiration Backup ngo barimo gushakisha barimo barakora izindi account bazishakira n'uburyo bw'umutekano ku buryo nagarukaho bazongera babibamenyeshe ariko kugeza ubu ngubu Miss Rwanda rwose nubona umuntu ukwandikiye cyangwa ukoresheje friend request ariko njye kubona ko umuntu ahisa gufollowing agasa uyu muntu afollowinze ko umutazi kari iki mask ubona nk'umuntu ubona ngo Miss Ingabire Grace 2021 wenda aragu followinze agahita na liking amafoto yawe yose no kumva nyine ugahita ukarya screenshot ugahita ugaposta kandi umenye ko ari abatekamutwe ubu ngubu abantu bari kugurisha ama account menshi kandi se abayagurisha babayakuye nyine ni mumva baba bahakinze abantu nuko uko byifashe reka dukomereze ku gitangaza Bruce Melody Munyakazi n'andi mazina menshi cyane afite n'iyi minsi mbere ko ari mu bihe byiza bye nk'uko nawe abyivugira uyu mutipe yamaze kwerekeza muri Tanzania muri kumubona aho ngaho yari gusohoka ku kibuga cy'indege yari muri Tanzania ubu igitegerejwe ni ukumenya ngo umuzigo uri buveyo none uraza umeze ute ushize twumvise Abu Dhabi kubibona aka video asohoka ku kibuga cy'indege yaherekejwe na podcast we mutipe bamaranye igihe cyane bamaranye igihe niwe bahiri bamuherekeje amenye yitwaye n'ibikapu byinshi none ubanza imizigo izaza atari umwe gusa ubanza agiye kumara iminsi yashobora gutindayo kandi byanze bikunze nta kindi kimujyanye ni indirimbo nubwo atarahishura impamvu ya nyayo imujyanye ariko nta kindi cyane ariko nta bucuruzi nyine se agiye kurangura ntabwo agiye kurangura n'umuhanzi ikintu kimujyanye muri Tanzania ni ugukora umuziki buriya twitega ikindi kintu kimeze nka Abu Dhabi twitega ikindi kintu cyangwa kiri hejuru cyangwa kiri hejuru ya Abu Dhabi izaba imeze ite Abu Dhabi njyewe nabaye satisfait n'ukuntu yari imeze kuko ukuntu ikintu twaburaga ikintu urebye abadirekta b'amavideo bacu batajya bakora ntabwo bajya bakora script baduha video z'amafoto ariko hariya muri Abu Dhabi wabonye ko harimo itandukaniro ubu n'utumva ikinyarwanda ushobora kureba indirimbo gusa uburyo ikinitse ukaba wakwisigurira ukamenya ngo bashakaga kugaragaza iki n'iki rero nicyo kintu tutajya tubona tutamenyereye mu mavideo y'inaha indirimbo inaha nari ndi kubivuga muri weekend iribwo nari ndi kuvugana nari ndi kuganira n'umutipe w'inshuti yanjye twari turi kureba iriya ndirimbo nshyashya ya Mico The Best noneho arambwira ati ngo ngo bandi reba ngo
ubunyunyuzi. Yes. None narambira turavuga ati rebe ukuntu Micho the best none ni imboga ari niki ariko none movement zo kuntu yactingaga mu ndirimbo. Kuko none bose umuntu uri kumwe n'umukobwa, umukobwa ari barakubyinira, uri kumva ariko wowe kajya kagigira amaboko nk'umuntu uri muri arapatu. Urumva icyo ngicyo nicyo kintu tuba tubura na aba director bo kudirecting umuhanzi ngo bikore gutya bigenze gutya ni nko gusanga uri kurimba gospel ariko muri kurimba kubyina zuke uri kubyina zuke kandi uri kurimba donc uri kubyina n'undi muntu kandi ari gospel nicyo kintu cyaburaga so n'ubwo bihuje rero na Abu Dhabi warumbajije nabaye satisfied na Abu Dhabi ngo reka twitege undi muzigo ushobora kuza yes yarantunguye ukuntu numvaga Abu Dhabi numvaga ari indirimbo itazaba yarakoreye hano hafi aha izaba ivuga nyine kuri Abu Dhabi ku mujyi wa Abu Dhabi nkumva nyine wenda ngiye kutubwira nk'uko bavuga ngo urugendo rwanduye nziza tubwire aho yatembere nyine ibintu n'expectingaga ari ibyo nabonye gusa n'ibyo nabonye byari byiza birenze ibyo natekerezaga byameze fresh ngo reka twitege ikindi kintu Melody ashobora kuvana hariya akandi kantu navano waravuze kuri Abu Dhabi mita nibuka abahanzi bacu uburyo bataramenya kuba flexible cyane ku buryo bwo kwiyoroshya urabonera mukobwa uba muri Abu Dhabi uramukobwa ni umustari muri Tanzania ku buryo na ba Diamond barapostinga kuri Instagram akurikirwa n'abafollowers barenga miliyoni n'ibihumbi magana urumva ariko kugira ngo agere muri iriya video ya Abu Dhabi ntabwo ari Melody wavuze ngazi ni director wafashije Melody kumubona aza mu ndirimba ariko noneho natunguwe no kumva Melody nyuma yaje gukora interview yaje kuganira na igihe aravuga ngo nta yindi connection runaka afitanye n'uriya mukobwa ntabwo yigeze atwara contact ze ntabwo yigeze atwara nimero ze nyine bahuriye kuri set barakora birarangira umwe acaho n'undi acaho buriya hari ikintu abantu benshi batazi abakobwa buriya usibye hano mu Rwanda wenda hanze mu bantu bateye imbere bari abakobwa baba ari akazi ku buryo aza kuri seti atazi n'indirimbo y'umuhanzi agiye kujyamo bikora nk'akazi n'iminsi ishize hari shooting akunyeneriye mu Rwanda nanyarukiyeyo ndi kureba ariko abantu benshi wasangaga bahuriye aho ngaho akamenya izina ryawe ni umuntu the director wamuzanye niwe bari baziranye tugiye ubanza wumva indirimbo cyangwa se wenda akaba yarayimwumvishije ukayumvira urasinga hano biragenda gute yagenda ok yaramwishyura sawa bayo urumva none nibyo bintu byabaye kuri Melody nawe n'uriya mukobwa my friend ntabwo yigeze aposting Abu Dhabi kuri social media habe na rimwe ntabwo yigeze ayipostinga kandi ni ukubera ikintu kubera ko wenda ntekereza ko we yajeje muri acting aracting arangije aragenda uwo muntu bakoranye rero niwe wagombaga kugira initiative ahubwo ati uyu muntu kuko Melody we nasanze yari azi uriya mukobwa mbere yarasanzwe amubona kuri social media urumva rero byakabaye uruhare rwe rwo kuvuga ngo uyu muntu kubera ko andusha fan base reka mwaproachinge byanze bikunze mu bantu miliyoni bafuroye kuri uriya mukobwa iyo aza gupostinga Abu Dhabi yego nubwo wenda yaba yaragejeje miliyoni views ariko ntihabura abandi bari kwiyongeraho bigatuma umubare w'abayimenya uzamuka so ni ukumenya kuba ushobora gusanga atari kubyemera bitewe n'ukuntu nyine we n'amasezerano wenda n'amasezerano bagiranye nabyo biba bishoboka ariko byanze bikunze Jacob umuntu mwa mwakoranye akazi imwe anytime mushobora kuzongera mugakora kuko nk'ubu asubiye muri Tanzania twagakwiye guhita dutangira kubona yagiye ufatiye nijoro ubu hashize yagiye ahagurutse nta nijoro urabona hari yageze mu rukerera so twagakwiye guhita dutangira kubona wenda amafoto wayi noti uriya mukobwa atari we wari kuza kumwakira ku kibuga cy'indege uri kuvanga akazi niko yitiza ikorwa hari iminsi amanutse akamubwira ati dore ndaje tugiye kongera gukora akazi yaba aramufite cyangwa wasanga ari nawe who knows yes aramufite ok reka twizere ko ahazavayo n'ikindi kintu gikomeye cyane hanyuma mbere yuko tujya ku butumwa bwanyu muri kubona nimero aho ngaho mbere yuko dutangira gusoma ubutumwa bwanyu no kukohereza yes reka tubanze tunyure muri iyi nkuru
mu mpera z'icyumweru mu mpera z'icyumweru dusoje mu Rwanda hano nshinzwe indilebo ije gufasha abahanzi ihita inasinyisha abahanzi babiri harimo uwitwa Alto wahoze muri Ladies Empire ya Passy hakaza n'undi mutipe witwa Yampano muri kubabonaho ngaho bicaye bari kumwe ni Muyoboke Alex. Iyi lebo yatangijwe yitwa TB Music Entertainment, ni lebo nshyashya mu muziki wacu. Yari ihagarariwe na Muyoboke Alex. Ubu ni uyihagarariye mu Rwanda kuko nyirayo aba muri Amerika. Hanyuma Jacobi. Nge nagize dute kuri iyi lebo. Nge nagize dute kuri iyi lebo ngereranyije n'izindi zose dufite hano mu Rwanda, ngereranyije n'imikorere yazo. Nge nayigezeho dute. Ni byiza guteza imbere impano, ni byiza kuzamura abahanzi, ni byiza kubafasha, ni na business kuko ushoramo amafaranga kugira umuhanzi akore ibihangano nyuma mukazayagarusa. Yego. Sibyo. Ariko nkaba mfite akabazo kavuga ngo iyi lebo ko akazi kayo bagakoreje Muyoboke. Bagakoreje Muyoboke. Muyoboke nawe asanzwe afitiye yitwa Decent Entertainment. Irimo n'umuhanzi. Sibyo. Ubu bintu buriya iyi lebo hari umusaruro munini twayitegaho. Icyo navuga aha ngaha n'ubundi kare twaje tubivuga naho ugati ntago turi ubyumvikaneho. Ariko icyo mbona cyo mu Rwanda uwo mutipe afite nyine yashatse uburyo agira lebo mu Rwanda. Hari itafari ashaka kongera. Yego. Icyo ni icya mbere. Ariko mu Rwanda kubera ko hari ikibazo cy'aba manager. Ubu ngubu so hari ninde ni Muyoboke ni uhari. Niba hari wenyine agomba kwikorera ibintu byinshi ari na movie ya Judy nawe arimo yego. Ni ninde lebo yiwe. Ariko kubera ko ari uhari wenyine turacyafite cyacyubo cy'aba manager mu Rwanda bakiri bakeya cyangwa se batigaragaza. Sinzi niba banahari, ubwo niba bahari ntabwo bigaragaza ngo bakore. Ariko uhari umuntu wese uri hanze ashobora no kureba mu Rwanda akavuga se mu Rwanda manager uhari uwagize icyamariro umuhanzi uyu n'uyu ninde, ashobora no kumuha urutonde rw'abandi tutazi cyangwa se bataramenyekana. Ariko yagera kuri standard zabo yareba ibikorwa byabo akabona ni Muyobo kuri hejuru. Njyewe nicyo nabonye kuko nta bandi bahari. Muyoboke niwe uhari kandi agomba kubikora. Njye ntabwo mbyemera gutyo Jacobi. Ntabwo wambwira ngo nta bandi ba manager bahari. Sibyo. Ni Muyoboke wenyine uhari ku buryo bituma ujya kumukoreza imirimo myinshi kandi utaragerageje n'abandi ngo urebe. Abandi se barihe? Ndi kukubwira ngo iyo ekipe igiye gufata umutoza bareba icyo bakeneye. Niba akeneye ugutsinda wenda kugira irushanwa areba batsinzwe baritsinze izi saha. Uzi abana bafite impano, abantu bize management bategereje kubona ayo mahirwe yo kubabwira ati kora erega ibyo ahantu hose iyo udahari keretse abaye ahari. Ariko kwikoreza umuntu ku buryo ufata umuntu umwe ukamukoreza lebo imwe ebyiri n'ibindi bikorwa bye runaka asanzwe afite ukaburishuwa neza kuko ibyo bintu bizasakside. Ok, ntabwo mbizi niba ari neza niba ari shuwa neza. Njyereka mbwire Jacobi icyo nshobora kuvugaho nakubwiye uyu mutipe ntabwo muzi. Ni byiza pe yanatekereje neza kuza gushora amafaranga ye mu muziki. Ni itafari rindi ashaka gushyira ku muziki nyarwanda. Ariko ntabwo ngiye ntekereza ko yicaye ngo abure undi mu manager yari kubiha. Suko ndi kurwanya Muyoboke. Reka nkubwire. Suko ndi kurwanya Muyoboke. Cyangwa suko numva ko Muyoboke nta atabishoboye cyangwa nta kintu yakoze. Sibyo? Arabifite uruhare yakoze, yararukoze. Sibyo? Afite itafari rinini yashyize ku muziki. Ariko ni igihe cyiza cyo kugira ngo dutangire tubone n'abandi bantu. Iyi ni business. Kandi business yitwa business kubera ko irimo amafaranga. Iyi TB ubu iyo yicara ikavuga iti dufite offre imeze gutya na gutya, dukeneye umu manager, dukeneye PR, dukeneye ibi n'ibi n'ibi n'ibi,
ahubwo ikintu hano umuyoboke yari kubafasha kurusha kuba bamwikoreza guhagararira lebo yose yari kubabera umujyanama mwiza sibyo bakambwira ati dore dutangiye ibi bintu kandi wenda ntabwo tuzi uburyo bwo kugera ku banyamakuru n'ibiki n'ibiki tugira inama aho byari kuba beta kurusha ko bari bitabaza bavuga ngo akiri lebo kuko buriya ibintu byose bikorwa byose by'ilebo biri ku mutwe wa muyoboke mu Rwanda byose biri ku mutwe we afite decent entertainment afite filime hariya nayo itamworoheye yabacu sibyo barangije ako nse bashutinze filime yose ama episode utu episode twa mbere hari ibindi bazakomeza agira n'ibindi bintu n'izindi nshingano ze mu buzima busanzwe kubera iki batavuga bati nimba tuje turi bashyashya koko tuze turi bashya n'abantu bashya n'ibikorwa bishya tugaragaza itandukaniro tuzamure muzika erga ntabwo muyoboke yarakoze pe ariko hakwiye kuza n'abandi ntabwo tuzahora twumva ngo niwe kubera ko yakoze na cyane kerega umuntu acika intege sibyo hari igihe kigera erga nkubwire aho bigeze ubu ngo ntabwo byoroshye no kuri muyoboke si manager twemera twese ariko aho industry igeze ubu ngubu oya naga rugutana no je ndikuvuga ibintu bigaragara naga rugutana aho music igeze ubu ngubu ntabwo byoroshye ko yakongera agahitaza agafata umuhanzi akamuboostingisha nkuko twabonye boostingisha Urban Boyz nkuko twabonye boostingisha Batom Close nkuko twabonye boostingisha inshuti z'ikirere nkuko twabonye boostingisha Bacharina Nina urumva ubu ngubu aho bigeze ntabwo bikimeze nka kuriya niyo cyo gihe rero ntekereza ko byari bikwiye ko batanga amahirwe no ku bandi bantu kugira noneho we wenda akaba ari aho ngaho nk'umu pro akaza ari umujyanama ushobora kubagira inama uzi ukuntu ibintu biba bimeze ntabwo ntekereza ko uwashinze iyi lebo ashoye amafaranga atarigeze atekereza nk'ibyo ngibyo aba yarabitekerejeho ariko nakubwiye ngo impamvu nshobora guhagararaho ntitaye ku bindi byose nuko hari abandi bose ni uko muri abo beza aba manager u Rwanda rufite muyoboke Alex niwe mu manager dufite urenze abandi bose ariko hari n'abandi nyine ndi kukubwira abo nabo barahari ariko iyo ugiye gutanga akazi ushaka umwiza mu beza cyangwa se umwiza mu bandi ni uhereze hanyuma se ushobora kukumenyereza umuntu ariko muri kumwe hanyuma se ariko iyo udahari ushobora kubishyikiriza eritiye kubera ko nzi neza ko eritiye ibyo bintu bibayemo imyaka myinshi afite experience afite nyine ubushobozi bwo kuba yayobora rebo ntahari akajya ampereza hanyuma se iyo kompetisiyo hagati ya lebo ya decent entertainment na tb music entertainment iyo kompetisiyo muri ako kazi izava hehe kandi byose biri gukorwa n'umuntu umwe ni izihe mpinduka azatwereka sibyo ni izihe mpinduka azatwereka zizatandukanya decent na tb music kandi byose ari uri kubimanage icyo twakabimubajije kuko icyo kibazo nanjye uri kumbaza ntabwo nkizi Alex ahubwo tureka turebe niba umuntu umwe ashobora kumanejinga na mbere yuko tumubaza tuzamubaza ariko na mbere yuko tumubaza banza ukora analyse zawe ni gute azatandukanya yego amazina y'izo kampani aratandukanye n'abazirimo baratandukanye ariko se mu buryo bwa ya creativity dukeneye ryaterambere wa muziki wacu dukeneye kuva ku rwego rumwe ukajya ku rundi sibyo bizagaragara gute mu gihe byose turi kubiha umuntu umwe ni umukozi yazamuye abahanzi benshi aranabizi afite experience muri iyi game ariko ntabwo numva ko ariyo mpamvu bamukoreza lebo ebyiri reka tureba nubwo tuzaba njye bamwifurije amahirwe ndetse no gukora cyane noneho akandi kantu ntituzagaruke tuwunenga ngo nyamara twarabivuze ahubwo tuzagaruke tuvuga ngo yarabishoboye byose nubwo za lebo ebyiri uriya mutipe Alto yamumanejinze muri Ladies in Fire sibyo ahise aza muri tipe n'ibiriya ni byo fresh yes amakuru ahari ni uko bivugwa ko na Puff G nawe ari mu nzira zerekeza muri iyi lebo nubwo atarasinya ariko ibiganiro biri hafi
biri hafi bimwinjiza muri ilebo reka twizere ko nirindi itafari twungutse mu muziki nyarwanda ariko ku bwanjye ni itafari ntatezeho ibitangaza bikomeye muri uyu muziki wacu bitewe nuko ba ni inshingano ziyongereye ku wundi muntu nawe usanzwe afite izindi nshingano zitamworoheye ku managinga kampani ebyiri amemta kandi zikora ibintu bimwe my friend wabyanga wabyemera hazamo akabazo icyo navugaho ngaho byari kuba bigoranye iyo haza kuba ari aba diaspora cyangwa se abantu baba hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda ariyo rebo kuko twagiye tubona iza feelingze nyinshi hari rebo yigeze gufasha urwabo ni feeling arayo ntabwo bizabidutunga oya ntabwo ari ukutunga njyewe icyo navuze cyiza ni uko irimo manager wo mu Rwanda uzi game uzi ibikorerwa kuri tera arabizi kubeshya ariko ndabyemera njyewe icyo ngicyo ndakemera aho ngahantu nari kwemeranya nawe ni ukubera ko bafite inshingano nyinshi afite rebo ye ye ku giti cye ahawe kuyobora indi lebo y'undi muntu ni business ebyiri zisa ntabwo ibyo bintu byanze bikunze ntabwo wambwira ngo bizabalansi ntabwo yo kumanaginga abahanzi ndetse n'ibihangano byabo mugerageze ngo muzamukemo kuko mukore cyane ariko kugira ngo bakore twumva ko kugira ngo bakore ni amahirwe bazahabwa ni umwanya bazahabwa ukavuga uti nimba nk'uwo muntu uba muri diaspora afite amafaranga sibyo akabwira umuntu akamubwira ati agashaka aho ofurize irakorwa aho yabwiye ati ngiye nkorera proposal cyangwa nkorera business plan ugatanga itangazo bakazikora amukuye he erega iva nawe ushobora kuvuga ko wigeze kubaka njye hari abantu b'abanyamitwe tuziranye hari abantu b'abanyamitwe ibintu byose bibamo imitwe rero iyo udafite proof iyo udafite ibimenyetso by'ibyo wakoze biragoye ngo wumvishe umuntu icyo ushoboye kandi none si ubu ntabwo ushobora gusaba akazi muri kampani wenda yo muri South Africa uri mu Rwanda kandi bakagucekinga bikarangira ugiye mu kazi cyangwa ibyo byo kugucekinga baragucekinga iki nyine ko ibyo ngibyo bigenderwaho izo kondisiyo nyiri boss w'akazi nyiri kampani yashyizeho nizo zigenderwaho reka twisomere abatayari turahera ntibisanzwe nyine mpera kubanditse mbere ati hey umeze neza ndabakunda muri gutwika kabisa mwaramutse twari tubakumbuye mubwire amakuru yakigeje umunsi ibintu wanditse ntabwo mbisoma neza urihangana ati Jacobine Imana ishimwe ubwo wakize turakwishimiye na indwara yaje akibira munda cyane merci beaucoup ati hey Ivan and Jacobine ni famille iruramira Kayonza turabakunda cyane famille n'umuntu wacu w'imbere cyane ati ni Janvier ndabakunda ariko iyo murebye mubona ari uyu muhanzi uzasimbura Melody na The Ben na Medi mumbwire namwe bazaba basimbura bagiye Yesu baracyari kare baracyari kare baracyari bageni beza ndi ku Ruyenzi nitwa Uwamahoro bazabyare baheke izara ari Olivia na Platini tumwiriwe mumeze mute ni Niyori hano ku Muyombo ndabakunda cyane asante ati Platini yarongoye witwa nde ni Olivia yitwa Olivia ati turabakunda mutugezaho amakuru meza ni Ivete mu Ruhango abantu bari koze cyane mu Ruhango mwese twasubiye ati ni Swaibuka barondo turabakunda muraha twiga be akoze cyane Swai ati ni Claudia ndabakunda cyane pe kandi mwambaye neza sante ni intare hano gisozi Platini yabaye umugabo kabisa urugo ruhire naho Bruce Melody ndamufana kweri reka turebe icyo zatuba kabisa ugire umunsi mwiza nawe ugire umunsi mwiza mwiza cyane nitwa dusenga Imana Jean de Dieu mperereye Kirehe umurenge wa Mushikiri akagari ka Rwayikona ego ndabakunda cyane akagari kitwa gute ntabwo nabisubira ati muraho BTN ndabakurikiye Bruce turamukunda cyane reka twizere ko wagiye kuduha ikintu gikomeye iyo nsurize Sara Kizungu uduha amakuru ya gutera burakoze nishimwe gutera raho teraraho nawe yari yatashye ubukwe ameze neza hari wari yambaye neza cyane yajyanishije na bwana neza ati mwaramutse BTN turabemera kabisa mutugeze amakuru meza ni Clever Boys from Nyabihu bari Nyabihu imbehe ibe ziti
Ati yae na wako nda Jacobin Iwa kandi mwemeneza ni Adeline Nyamagabe. Nakoze chana Adeline. Sika wano wosi mande zose zidi wako wadukumichi. Ya mande zose na hanu wose biti ntura hajira. Itse no hanzi ya chati midi we Bruce, hello, Bruce Melody aratuki kananje Tanzania. Naje Tanzania yima nukire abavu zengwari ya mirarika. Ahogo avugisha ukuri azima nukire abarije hiti kabisa reka ahure n'abatwitsi ba Tanzania Angelina Zaguruman ati mfashije nitwa Alexandre Kaboga yandika indirimbo mfasha kurigera kuri iyo label turamenye icyo bisaba kuri iyo label kugira ngo yashaka contact zabo yajye kuri social media jya kuri social media ushake TB Music Raw Entertainment ni TB inyuguti ya tanaba Music Entertainment yeah ati ariko Jacobine mwazadushakiye information Alpha Rwirangira ni Augustine Imageragere Alpha kuva yarungura nawe nta gishya afite ati turabakunda umukobwa we Rimwe kujya kuri muri mesi sawa merci. Ati utera uwihoreye Kayonza hello Jacobine tukundi ibiganiro byanyu Melody ari mu kazi kose. Kose. Ati garamutse platini yatwitse ari manukira ngiye yanyemeje ni Claudine hano Rusizi. Nani wari Rusizi mwese? Abantu bari Rusizi mwese turabasuje cyane. Ati indirimbo ya platini ivuga ngo uzambarize mama niba kinyiruka ni mu mutumira muzamubaze icyatumye ayiririmba ni ya Dream Boys ndibaza numva abasesenguzi bavuga ko yarezwe na papa we gusa ahubwo tuzakubwira tuzamubaza tuzakubwira ubutumwa siko bubaye bwinshi kandi minota nayo ubutumwa ni bwinshi kandi minota biri kugenda ati turabakunda mu tugezo w'amakuru ni Yvette mu Ruhango nayo nabusomye ati kandi usuhuze niryo niyo bogari okay ubutumwa rero bwabaye bwinshi ariko mutanayo kapo ntabwo aba tworoheye amakuru cya mbere ni amakuru yes twabashimira nubwo twabashimira nshimiye abantu bose batwandikiye baturebye aba kuri Facebook ndetse n'imbuga nkoranyambaga zose ndetse n'abanditse ubutumwa n'abari kureba live ubu ngubu haba kuri Canal Plus kuri StarTime ndetse na Free to Air hose hose turabashimira kandi turabakunda muri abagaciro hanyuma reka tuzahure ku munsi w'ejo mukomeze mugire icyumweru cyiza.